avuga ko inka ye yayinyazwe n'ikimina kubera ideni ry'umuhungu. Yagize ati nasanze bayishoreye ku gasozi, mbabaza uburyo bayijyanye, barambwira ngo bagiye kwishyura itsinda umuhungu wanjye yambuye. Ibiranga inka, ibara ry'iherena n'umuhondo. Ikigaragara ni nagira inka. Ubundi kintu kibe mu Kinyarwanda kibaho twese twanga cyitwa kunyagwa. Ako ubundi muri rusange inyito kunyagwa, unyagwa n'uwaguhaye, n'uwakugabiye. Ko inka yagira inka batemera ko na nyirayo wayihawe ayigurisha. Nigo dutwarwa n'ikibina. Kizaba kuri uyu mukecuru umunsi umwe azicara ahantu aganira inkuru ati nagabiwe na Kagame nyagwa na meya. Kandi ubu bazandika muri raporo ko umukecuru yapfushije inka cye yayiriye. Noneho raporo ya gitifu y'akagari kubera ubunebwe bwa gitifu w'umurenge na mukasa arigaramira. Uyu mukecuru mu by'ukuri anyazwe n'akarere ka Karongi. Yego nshuti bakunzi, rero mukurikira ibiganiro byacu Scovia Fashion Shop, noneho kugira ngo muyibone uraturuka kuri Rwanda Revenue. Hari akarenge kanditsemo Scovia Fashion Shop muri nyubako ya Mike. Muri Mike ako karenge kari mu ibara ritukura. Iyo urebye hasi ibara ritukura uribona harimo nomero za telefone wahamagara. Ako karenge kanditsemo Scovia Fashion ugakurikire karakujyana no mu iduka ngo pi. Kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa, gana Scovia Fashion House. Muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original. Tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye. Muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye. Scovia Fashion dukora mu nyubako ya Mike. Winjira ahakorera Rwanda Revenue ugakurikira akarenge kanditseho Scovia Fashion Shop kakugeza neza aho dukorera. Kuri ubu kandi tubafitiye umwihariko w'uko dufite atoriye ibadodera amadori zose mwifuza. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 07/74-248-443 cyangwa se 07/08-25-84-084. Scovia Fashion Shop, style with us. Ese uku karere ni iki kibazo batabasha gukemura cy'uyu muturage? Ni mu kahe karere? Ni iki kibazo cyarinze kigiye ku karere gitifu umurenge avuga ati shwi uramenye nge buriya ibi bintu shwi mbere yo gukira ku karere si ibyanjye. Mbere yo hari ukuntu abantu bacha no gutaruka n'inzego ariko kavuga ati kugira ngo ikibazo cyanjye cyumvikane reka mve hano miten sota miten ngo hanze reka twumve. Umukecuru w'imyaka 66 ashaje arituye ku nkiko tu wo mu kagari ka Muhororo umurenge wa Murambi mu karere ka Karongi. Avuga ko inka ye yayinyazwe n'ikimina kubera ideni ry'umuhungu. Numva ko ibintu bitangira inka niye ikimina umuhungu. Urabimvise ibyo bintu bitatu? None akomeje gusiragira ku biro by'akarere asaba kurenganurwa mu gihe ubuyobozi uvuga ko ibyakozwe byanyuze mu mucyo. Okay. Leka dukubitemo imamba aho ngaho. Umuhungu we yakoze amakosa inka ye atanga ingwate y'ikintu kitari iki. Ubusa ni ingwatera ubwo tuvuga inka irahagenda ntituzi niba ari ingwate. Yari ingwate n'ubwo mu kimina ntungwe urumva atari yavugiye yatanze ingwate y'ikintu kitari iki. Ahubwo abayobozi b'icyo kimina ikintu bakoze ntibamenye nyine. Ntabwo bigeze bita kuvuga ngo iyi nka si uyu muntu twabaraga mu kimina. Reka tugende ikintu turi bubone hafi yatubwiye ko ari inka wendi wabo. None wumva imyaka y'umuhungu we. Nyirahimana Fatuma avuga ko inka ye yatwawe kubera ideni ry'umuhungu we. Barimo mbazi Cyprien y'imyaka 40. Ideni yari afite ikimina. Cyprien rwose. Umuhungu asaziye kuri nyina. Subwa yari akihaba. Akoze ubundi ubu yamubyaye afite imyaka ingahe? 16. Nako 26. Ntangize muri 16. Nyinshi da. Ahubwo igihari. Anyibukije umuntu wigeze gutanga ingwate iwabo akajya kugura imodoka. Kuki ngo tisambu yohaba kajya kugura bibodoka akanerwa kuyishyura ayo yari yo gutembera cyo yari ubucuruzi simbizi pe ibaza nabyumvishaho. Uyu mubyeyi avuga ko abagize itsinda ry'uyu muhungu we arimo abereye mu mwenda baje gushorera inka ye bakayitesha inyana y'amezi abiri. Ibintu byaje gutuma inapfa. Oya irapfuye ngiye byakumvikana. Avuga ko yahurujwe ubwo iyo nka yajyanwaga akagerageza kwitambi kagaragaza ko ariye dore ko ayifitiye icyangombwa ariko bakamubera ibamba bakayijyana. Ikimina cyari kirimo umuyobozi bw'akarere ubundi aho ngane bwo buhita bugira ijambo bugategeka wa muntu kwishyura
aho kugira ngo yitwaze ibyo yagize ati nasanze bayishoreye ku gasozi mbabaza uburyo bayijyanye barambwira ngo bagiye kwishyura itsinda umuhungu wanjye yambuye mbabajije niba iyo nka ariye barambwira ngo niba bimbabaje njya kubarega nahise njya ku kagari n'inka nabo turajyana n'abaturage bahari gitifu aravuga ngo niba nyihorere bashorere inka yabo kano ibyo bintu by'akarengane rero gateye gatyo nese ubundi ubwo uwo muhungu we arahari kuva ubwo ngo yahise atangira gusiragira mu nzego zitandukanye agerageza kugaruza inka ye kugeza ubwo amaze kujya ku biro by'akarere inshuro zirindwi ndetse biza gutuma akurwa mu bakora VIP kuko yaba yarahitishijwemo akazi no gukomeza kwiruka ku nka ye ukoresha VIP byo yabikubwira rwose ukurikira inka cyangwa ukurikire iyo wabuze mu kazi ubwo impamvu udafite impamvu zumvikana gusakaza ka leta ngarasaba konje igihe kitazwi yego ahubwo yigiharika nkwereke ubuyobozi bw'akarere nta kintu bubivugaho umva ngo ye yagize ati yemwe n'akazi nari mfite ka VIP barampagaritse kuko urumva ko nashyogozanyije na gitifu w'akagari twari turi gukora tugeze mu masaha atanu barambwira ngo njye kumvikana na gitifu bampitishamo inka cyangwa akazi ndababwira ngo inka nzayikurikirana kugeza umunsi nzapfa ariko nibyo inka yawe rega uzi kwibonera inka bikugoye abantu bakaza bakayishorera ku magufa umukozi ushinzwe iterambere mu kagari ka Muhororo Nzabarita fise avuga ko iri tungu ryari ryatanzwemo ingwate n'umuhungu w'uyu mukecuru kandi ko yagombaga kwishyura ideni okay uwo muyobozi ashobora kuba atari seriye umuyobozi ubwo ari muri iki kimini cyangwa se akaba ari nawe n'ubundi ushobora kuba biri inyuma cyangwa ari umubyeyi w'iki kimini kimwishorere ese nta bintu akarere kabivugaho nta cyakarere uretse wumve ngo inka yagize ati uwo muyobozi inka yari iragiwe n'umuhungu we ayitangaho ingwate mu itsinda ananiwe kwishyura barayitwara wumve inka yari iragiwe n'umuhungu we niwe wari uyifite ibyo nibyo umuyobozi ari kuvuga wumve nibyo umukecuru avuga uyu muyobozi ahakana ibivuga ko uyu mukecuru yakuye muri VIP kubera iki kibazo ntabwo ari ukuvuga ngo ni kumuvanamo n'ubundi buri mwaka hari abavamo niba twajyaga tugiramo nk'abantu 80 ariko ubu dufite 29 nuko wenda ashobora kubihuza n'icyo kibazo uko ashobora kubihuza n'icyo kibazo akagira ngo nicyo cyabiteye ariko sibyo umuyobozi wungirije w'akarere ka Karongi ishinzwe imibereho myiza y'abaturage Umuhoza Pasikazi sibyo wakira ikibazo cy'uyu mukecuru avuga ko kuba amaze kujya ku karere inshuro zirindwi biterwa no kutumva inama yagiriwe ku muyobozi nuko rwose igisubizo kiranyoye yagize ati twamugira inama yo kurega umuhungu we muha nimero yanjye ndamubwira nti nujya ukenera ubujyanama ujye umpamagara kuri telefone ariko ntuzagaruke ku karere kuko urugendo ukora n'urw'ubusa rero bigaragara ko umukecuru yanze kwiteranya n'urubyaro rwe ahubwo ngewe umukecuru nguyu icyangombwa afite avuga ko icyangombwa afite kigaragaza ko inka ari sikuntu cyanditseho ewe ndabasha kukikurura cyose ra cyanditseho ngo Minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi hariho agapapuro kometseho ubona ko gafite nimero wagira ngo ni nk'izo za purake y'inka iherena gatoya kanditse kometse kuri iki cyangombwa kariho umubare 14/2021/47 urumva ifishi y'umwirondoro w'inka y'umworozi inka urumva reka twumve amazina y'umworozi ndahengize ngo ni amazina y'inka Nyirahabimana Fatuma mukecuru urumva bidahura inka atariye nimero y'irangamuntu ngiye ni 58 kode y'umworozi ni kode y'umworozi ngiyo ni ndende aho abarizwa akarere Karongi umurenge Mwambi akagari Muhororo umudugudu Ndago hanugo bavuga ubwo ibiranga inka nimero y'iherena ngiye imibare 14/14 ibara ry'iherena n'umuhondo inka y'inkumero nyara yayo na VIP nako nakiri inka inka ifite ibyangombwa gutya ngewe ikibazo nagize umuyobozi ufata icyemezo kuri iyi nka abeho n'ibyangombwa byayo ibisubizo igiharamagara none se ngiye aho ngaho ariko nagize ikibazo kandi ucyumva umuyobozi w'ukagari
yasubije ibisubizo birimo bigaragaza ko aryamye ku kimina. Aryamye ku kimina. Ashobora kuba afite imigabane cyangwa iki. Hanyuma n'ubuyobozi bwo hejuru bukuri wako kagari ubwo buyobozi bwaruzuzanyije. Uya usha umuntu aragije undi nka umuntu aragije undi wa muntu akajya mu idena akayigwatiriza bo bazi ngo niye koko abayobozi hakaboneka ibyangombwa byo kiyo nkatariye nge nakubwiye ese ibyo byangombwa ubuyobozi bwa leta bwafashije iki mu gusasengura iki kibazo niba bwarabonye ibyangombwa ntago basasenguye ntago baruhije ntibaruhije umutwe n'ubundi nabonye byinshi batabibaza ntabwo byabatwaye umwanya wo kurushya umutwe ngo bajya kubera ibyangombwa agiye mu kecu ugenda urwane nabyo mushorere ubwo niba uwo muyobozi wo ku kagari aramubwiye ati urahitamo iki ngiki cyangwa urahitamo inka mu kecu ati nka nzayigwa inyuma kandi nanjye nayigwa inyuma da inka n'imfura waramutse neza Scovia yaramutse yego waramutse mute turaho turakoma bakaragira bakaragira guko muzi cyari cyose ubwatsi burakomye ubwatsi iyo bukomye ndabaza niba mukoma bakaragira bararagira wa uzarebe inka itari ikomye ikintu gihari itimfu w'akagari n'umwe mu bagize itsinda bambuye ngaho icyo kintu tugihurijeho cya kabiri muri iyi nkuru y'uyu munyamakuru ntazi ngo ninde mwayisomye he ku icumi ni ku icumi yego radio 10 yego pardon radio tv 10 icyo uyu munyamakuru atatubwiye niba kihari ni isano uyu muhungu se yaba yarigeze wenda avuga ati mama yari yarahingurishije ashwi ntabirimo none se yavuze ati nibura mama yari yarayimpaye ubu kubera ko ari we ufite akabaraga niwe wayiragiraga nawe niko avuga nuko ari we wayiragiraga nyine icyo mbaza mu buryo bwemewe iyi nka uyu musore ajya kuyitanga mu kibina nk'ingwate ikibina cyo cyahawe iki cyemeza ku iyo nkariye ntacyo kuko ibyangombwa mu kibina ikibina se ko kireba ingwate kidashaka kureba nyiracyo uyobewe kimina avuze ati iwe mu rugo ndahaza hari inka nimwakiri iyo ngwate ikintu rero gihari uyu mukecuru impamvu bamubwiraga ngo nahitemo VUP cyangwa inka ubundi ikintu kibe mu kinyarwanda kibaho twese twanga cyitwa kunyagwa umuntu agututse ati kanyagwe uhamije none se wabonye imitungo ya dubata agiye kuyinyagwa muri iryo jambo kunyagwa byanditsemo mu kirego ariko mu mategeko ryo ribamo ko habaho kunyagwe abaregera indishyi bati aranyagwa ate kandi afite imitungo afatanyije n'abantu ubwo n'abandi baranyazwa none njye icyo ndimo mvuga uyu mukecuru mu by'ukuri anyazwe n'akarere ka Karongi akundi muri rusange inyito kunyagwa unyagwa n'uwaguhaye n'uwakugabiye ni ukunyaga ariko nyine iyo bigiye kuzamo ubutindi baragize uruhare rwose ubwo ni ubutindi cyane kubera ko niba umukecuru inkariye afite n'ibyangombwa ikigaragara ninagira inka iyi nka nigira inka nayo nabonye ibi byangombwa ntabwo umuturage usanzwe yagira ibyangombwa bingana gutya ku nkima kizaba kuri uyu mukecuru umunsi umwe azicara ahantu aganira inkuru ati nagabiwe na Kagame nyagwa na meya guki none se siko bimeze niba perezida arabatazaba ari mu kase yarahindutse waye mupasitori munyazeta anyaza umuntu kubera ko hano nta nubwo barimo nibura gusesengura bobo ati mukecu inka wemereye umuhungu wawe dore wanditse no mu kibina kwiba ingwate icya kabiri ko yagiye kumwishingira wenda icya kabiri ko inka yagira inka batemera ko na nyirayo wayihawe ayigurisha nigute utwarwa n'ikibina ikindi si ubu wakibaza abo mu kibina bazaho uyu mugabo yakuye inka gitifu w'akagari w'ubwe neza arabizi neza ko iriya nka ariyagira inka abaye atabizi yaba afite ikibazo mu mutwe
cyangwa akaba byirengagiza oya kuba bizara biza ahubwo nawe ashaka kuba ari mubambure none raporo ya gitifu ya kagari kubera ubunebwe bwa gitifu w'umurenge cyangwa na ubizi neza urumva ikibino cyo mu kagari na gitifu urya yakwirohamo none ubigera ku karere bisanga visi me ntambaraga yifitiye none ukarongera nashushye urumva namukasa ligaramira hari yo ndi visi me ushinzwe ukungu ninde nako ni umugabo simuzi umugabo ntago nibuka neza amazina ye niragire Théophile niragire nawaterera gati mu gutwe kuko ari muri inyo yamwumva ariko mu byukuri umukecuru yagabiwe nagira imwe nonanyazwe n'akarere koko niba ubundi umuntu w'imyaka 40 yishyurirwa na nyina ate kwa ibintu bitangira kuba amahano 40 nayo niho nibajije niyo yaba kiri mu bikari bya nyina ntase yaka 40 n'abakuze n'utuvuga ngo hano akarere nikatubwire niba uyu mukecuru yaratanze ingwate yiyunga niba yaranayitanze ko inka zagira inka nta muntu uzigurisha guca ikibi nacyo kifasha kuyigurisha kandi ubu bazandika muri raporo ko umukecuru yapfushije inka cye yayiriye woye ari ku rutonde rw'abatunzi nk'ubu ngubu hariho urumva ibyangombwa biracyahari n'amaherena aracyahari hako muzi ibintu bibera yiriye kuri komine ni na komine byo habaye komine inzego se ngo zayizegejwe abaturage zaje kuba yunza gute hano urumva ni centralisation ari cyemezo umuntu afata nibura kibarimo gutanga n'impamvu ifatika ko hari giye koko umuntu ushobora kumuguti uburyo nasanze ibintu bimeze nawe yabigizemo uruhare nubwo barimo kumunyaga reka tumufashe be kumunyaga nibura iyo ubuyobozi bw'akagari umushinja ngo ibintu babikoza batabizi batabagishije inama ngo batangire amakuru kugi ese ubu kugihe wa mugana uyu mukecuru bamubaza none ni iki oya hano visi meya nyaza umuturage kwakarere amusaba kunyaga umuturage wagabiwe na perezida ubundi byakabaye ari icyaha ubwabyo mbere yuko biba amakosa urumva inshuro nyinshi sintekereza ariko niko mbitekereje aho watekereje wenda tekereje wenda ntabwo wumva ko ntekereje aha watekereje rwose